kuri cumi n'imwe mu gitondo uyu munsi wumwaje hano ngiye nibutse umuryango wanjye baraje badusanga mu masari twari turimo bari benshi cyane baradusohora nta kindi bakoze uretse gutema ushatse guhaguruka mu bitwa bakamurasa amaguru ariko bakoresheje imihoro nta mbunda bakoresheje baratemye rwose ko babyumva yarampagurutsaga mu kiliziya akanyigisha nk'uko yigisha ivanjiri umugore w'inyenzi umugore abantu bajijisha bafite imbunda n'amasasu mu kiliziya ndera ati murebe ati ntibabajijisha ati inyenzi ziturimo n'izo zose ati mbe Yosefi ati umugabo wawe ari hehe ati ntafungiye ko ari inyenzi ko ari inkotanyi ntarafunze kadi yicara ejo gutyo ejo bundi gutyo urumva ko yarantoteje mu kiliziya pe igitangaje ni uko babandi nani nabagize inshuti zanjye aribo bantereye abana mu musarani ba bahungu banjye babiri na wa mukobwa na musaza wanjye twarete kandi iri aho ngaho hafi yo mu rugo ntabwo babakatiye bahise babafungura ariko bari bakatiye urwo gupfa nyine bariya batahise bafungura bari bakatiye urwo gupfa reka nguhe ikaze nkwifurize kumererwa neza aho uherereye hose ku isi hari abari mu Rwanda mu gihugu imbere mu ntara zitandukanye n'umujyi wa Kigali barimo barareba Isimbi TV none ahangaha no hanze muri diaspora mu bihugu bitandukanye turabizi neza ko mureba ibiganiro dukora n'iby'agaciro reka ntangire mbakomeza mwebwe by'umwihariko abanyarwanda abatutsi barokotse jenoside yabakorewe mu 1994 ubu hashize imyaka 26 turacyibuka jenoside yakorewe abatutsi kuri iyi nshuro rero turimo turibuka mu buryo butandukanye n'uko byagendaga mu myaka yashize kubera yuko nyine hari icyorezo cyatumye tuguma mu ngo ariko ntago bikwiye kwambura agaciro cyangwa ngo bikureho kwibuka bizakomeza ndetse bigomba kubahwa mu buryo bwo nanone bwo gukomeza gusakaza ayo mateka no gukomeza kwerekana ibimenyetso bya jenoside yakorewe abatutsi itwegereye umwe mu babyeyi yitwa Murebwayire Josephine ni umwe mu barokotse ubu bwicanyi ndetse n'itoteza ni umwe mu bayikorewe navuga ngo kuva mbere ya 90 we yagiye ahura n'iryo toteza kugeza none ubwo muri 94 byabaye karundura umuryango we utikirira muri jenoside yakorewe abatutsi agiye kuduha urugendo rwe kuva icyo gihe hari benshi batazi ayo mateka cyangwa bayabwirwa bakumva yuko wenda bakagira dute cyangwa ntibabyemere 100% nk'umuntu warokotse rero agiye kuduha ubwo buhamya iyo nzira ye ntangire nguhe ikaze mama nakoze cyane nk'uko nabivuze nitwa Murebwayire Josephine nkaba narokotse jenoside yakorewe abatutsi 94 ahahoze yitwa muri komine Ruhungo ubu ni mu karere ka Gasabo ni koko nararokotse kandi narokotse kenshi kuva 5, 9, 63, 93, 94 byose nabibayeho jenoside rero mu by'ukuri yamenyekanye cyane ko ari jenoside yakorewe abatutsi 1994 ariko mu by'ukuri burya ibintu bigiye itangira bikagira n'iherezo ngiye mbona ahubwo byarabaye iherezo kugira ngo binitwe izina nyabyo nuko burya n'uwigira batisi barabanza kwiga akabatizwa ariko yarangije kwiga jenoside rero yashoje 1994 niyo mpamvu bayemeye 59 nari umwana muto cyane ariko bamaze kuvuga ngo umwami yatanze ntabwo numvaga ibyo ari byo ariko narabyumvise nabaga kwa sogokuru wabo wa mama mu karere ka Kamonyi Rukoma numva bavuga ngo umwami yatanze hashize iminsi mike abantu batangira gutwika gusahura gusenya kugira gute mbona abantu baje kwa sogokuru baje gutwika amazu nibuka ko nirutse inyuma y'abajya gutwika nkavuga ngo ntibadutwikira igikoni cya nyogokuru ngo harimo ubunyobwa ngo batabutwika urumva ko nari umwana ibyo narabibonye nta nkotanyi zari zateye nk'uko babivuga mu 1994 bari abanyarwanda babanaga abahutu n'abatutsi hari duturanye ibyo urumva ko nabibonye ndi umwana hanyuma ndaca mu ncamake ntabwo ndi bwe byinshi cyane ariko ndagenda mbereka buri mwaka buri kintu cyawubayemo ubwo ababyeyi banjye bo bari mu karere ka Kamonyi nanone ariko ahitwa
ku mugina mu murenge wa mugina ngiye nari ndi kwa sogokuru muri kamanye irukoma hanyuma urumva ko ibi bya 1999 byarakomeje bize no kugeza igihe 1961 ababyeyi banjye ku mugina niho batotejwe bahungira inyamata 1961 sinye ntabwo nari ndi kumwe nawe ko niho bahungiye 1963 iteratu n'imwe nibwo baje no kuntwara nabwo kwa sogokuru bagiye kunga baraza mama aranjyana ntabwo twamaranye igihe 1963 nibwo habaye igitero cy'inyenzi kugira ngo hari nko mu kwezi kwa 12 nibwo twahunze nanone tujya Burundi nabwo duhigwa n'abande n'abaturanyi urumva ko n'abaturanyi ku baturanyi nta kintu bapfaga ariko hakumaga gato batababaraje abaraho bakabizira kandi batabikoranye urumva n'inyenzi zari ziteye abandi batuye aho ngaho nta wari wagiye kubafasha n'inkotanyi babitaga inyenzi icyo gihe bitwaga inyenzi ntabwo bitwaga inkotanyi noneho hari ikintu nibuka habaga akantu gatoya bakatera bagakora ibintu bibi nk'iki kintu bituma umwe n'ubwiyunge kera babyitaga umusangiro nibuka ko hari ukuntu bashyiraga inzoga ahantu umusozi bakavuga ngo abantu bazengwa amahoro yaje noneho kuri buri rugo hakabaho bashyiraga udutambaro tw'umutuku bavuga ngo ni kwa parimehutu udutambaro dutukura noneho abandi bakajya ngo tw'ubururu ngo twavive kigeri niko bavugaga ariko nari umwana narabyumvaga noneho bakagenda bagasangira kuvuga ngo amahoro yatashye abari bari inka bakiyunga nabo baziririye 1963 rero nibwo habaye icyo gihe nyine igitero cy'inyenzi nibwo nanone abantu bongeye guterwa bamererwa nabi nibwo umuntu wari utuye hakurya y'iwacu bamutwikiye mu nzu n'abana be bitwa kuko bukeye sinzamwibagirwa nari umwana ariko narabibonye nari 9 ubwo ngubu turahunga tujya i Burundi muri uko kujya i Burundi sinagezeyo abantu badutangiriye baradutangiye tugeze ahantu mu rufunzo bahungaga rero abantu benshi hiri ntabwo ari kwa kuntu nagenda agahunga wenyine Nyamata Bugesera yagizwe n'ishyamba ryinshi abantu bakagenda bihisha mu bihuru tugeze aho mu rufunzo baradutandukanye duce nari ndimo kigaruka inyuma ababyeyi banjye n'abandi bagenda imbere bagenda bazi ko turi kumwe nanjye ngaruka nzi ko turi kumwe ariko usanga twatandukanye icyo gihe haje abamajipe y'abasirikare hari harimo n'ijipe ya Kanyarengwe ndabyibuka numvaga bamuvuga harimo bitwangezaho guhora n'abandi benshi icyo gihe data wacu twari kumwe bamuhambiriye ku ijipe inyuma bagenda bamukurura badusubiza inyamata turagenda tugeze inyamata bati mwari mwagiye he mwahungaga iki mwanyenzi imwe abo bakubita barafata barafunga bakavuga ngo jyana n'umuryango wawe jyana n'abana bawe njye nsigara mu kibuga mpagazemo nta muntu turi kumwe ari data wacu ntiyantwaye kuko ntiyari ariho mu by'ukuri bari bamuzonze n'abandi muntu yafataga abana be bakinjira sigara mu kibuga ameze nk'agati kari mu mazi hanyuma barareba na baraduseka ko nagaki wakana k'inyenzi we na gatatu mu kwezi kwa 12 noneho baravugana ati hagira ugatwara bateye ku wundi wa kane we urumva watwarwa nandi hari harimo umusirikare witwaga Ruhashya sinari mbazi ariko baramuvugaga baramubwira ngo we najye ku ruhande kubera ko yari umututsi naje kumenya nyuma ariko ubwo ngubwo sinari nzi ibyo ari byo nuko barambaza bati urashaka ndi ndebamo umugabo umwe rwose yari afite imbunda ariko ntabwo yari yambaye igisirikare kandi isangira uriya ko nabwo nari ntamuvuga arandasa umugabo aramfata yakoraga muri komini icyo gihe aramfata ubwo ibyo bari barimo birarangira umugabo anjyana iwe tugeze iwe yari atuye ahantu bita kuri ji ngo ni kuri jite yanjyana ahangirijeje hari famiye bari baturanye umugabo n'umugore bari bafite umwana n'umuhungu mutoya arabanshyira avuga ati uyu mwana ni uwanjye mumumenye nzajya nzamutware ariko turacyari mu ntambara nuko ababyeyi barafata aragenda ngo urutwenda indi ubwo bari bayincuje abantu bitwa gukoza umurayi bari aho ngaho muri ngendo akajya aza akantwara atashye kongera akansubizayo agiye noneho ikintu kinyereka ko ibi bintu biriho by'ingengabitekerezo ya jenoside ni uko nari umwana igihe ntabwo nabisobanukirwaga ariko narayibwirwaga narayikorewe hazaga abayobozi baje kureba nyine uko intambara imeze aho ngaho mu Bugesera Nyamata
umugabo yahise anshyira mu ishuri ndamushima cyane yari umugabo mwiza cyane yari umuhutu ntabwo yari umututsi ntitwari duturanye ntabwo yari azi iwacu anshyira mu ishuri ariko hazaga abantu baje kureba iby'inyenzi n'iki bakaza kunkura mu ishuri kunyerekana akana k'inyenzi batoraguye abayobozi baje i Nyamata mbega nk'uko abashyitsi baza bakajya ku Gisozi ni njye wari icyitegererezo cy'inyenzi mbega mu magambo make akana k'inyenzi akana k'inyenzi akanyerekana ko akasubiza mu ishuri nkiga nta kindi ubwo rero hashize iminsi umugabo ampa invitation tuza i Kigali nabwo ashyira mu ishuri ndiga ariko ikigaragara ko hariho rwose ikintu kitari cyiza ni uko iteka mu ishuri ntabwo twashoboraga kwiga ngo tumare ukwezi batarahagutse abahutu n'abatutsi abana bigaga icyo gihe abatutsi ni bangahe abahutu ni bangahe waba ufite umwana mukunda niba ari umuhutu cyangwa niba ari umututsi mwahagurukana umwe bakamubwira nabi bakamwicaza kuko yagiye mu mwanya utari wowe ibyo twari tubimenyereye ndiga ariko ikikomeye ni uko nari mfite abantu bangendaho kugira ngo ntazahura n'umuntu w'umututsi mwene wacu akantwara cyo kuko yahoraga mbwira ati nusubira mu nyenzi zene wanyu niyo so yaza nzakwica nzabica ijambo nzakwica nahoraga mbyumva buri munsi turahabaye turangije muha invitation turi gitaramo niho hari niwabo yaranashatse turagenda turakomeje turabanye ndize ariko icyagaragaraga twarigaga ariko nta kugira ngo umwana w'umututsi azatsinde byaga ari ikibazo ariko ugiye nagize amahirwe ndatsinda ko baravuga ngo kwandika mbega kwandika kuri fisinyati kwandika ku bwoko bwawe umugabo yambwiye ati rero ntuzandike kuri umututsi nuwandika kuri umututsi ntabwo uzatsinda ndavuga none se ko muhora mungira nimenyekana ko ndi inyenzi nzavuga ko ndi iki ndamwe ngiye nzandikaho ibyanjye ntabwo nzandikaho ibitari byo nandikaho ko ndi umututsi nagiye nagize amahirwe ndatsinda barakureka icyo gihe baraduhamagaraga no mu kiliziya no bose ntabwo bamanikaga ku ntuza baratangaga amatangazo mu kiliziya abana batsinze ariko burya hari igihe abantu badahuza uwo mugabo pe nta nubwo yagiraga ingengabitekerezo yo kumbwira nabi akaba afite umugore navuga uyu munsi ko ari no kuyizira kuko niba hari umuntu wari ufite ingengabitekerezo yari we yanyitaga amazina atari yo akampamagara uko utari ko akantuteza mu magambo mu buryo bugaragara noneho hagezeho hazajya mbwira ngo nshaka ku cyagarura 59 ngo naguheraho nari maze kuba mukuru ndamwe ngo ngiye se kuki ntaguheraho tugashwana kandi bari bo bandira ngo ntiwende nanjye naguheraho ariko ubu tukabivaho ariko yaranyangaga pe kubera ko yambwiye ati nanga abatutsi nanga inyenzi kandi ari mama uzi kubura izina wita umuntu wamwita mama akahinduramo igitutsi wamwita izina rye agahinduramo igitutsi kubera kukwanga gusa ibyo ntacyo bitwaye ariko baranyangaga ariko barandeze bagira aho bandeza nubwo hatari ibyiza ariko n'ibyiza byabayeho kuko barandinze ubuzima bwanjye bubaho ndabashimira kandi pe ubwo ubwo njya mu ishuri ngira ukoma njya kwiga bya bindi byo guhagurutsa umuhutu umututsi byabagaho rwose munsi ku munsi hanyuma 72 na gatatu mu kwezi kwa mbere kuri 2028 hari umunsi bavuga ngo umunsi wa demokarasi habagaho kujya kudefira kw'abanyeshuri muri stade kamarampaka se y'igitarama niko bayitaga noneho bagatoranya abana bazajya guhagararira ibigo icyo gihe barantoranye muri defire icyo gihe ndi mu batoranyijwe kujyayo ariko hari hamaze iminsi ngira ngo hari hapfuye umuntu niba ngo mwene wabo w'umwami witwaga ntibagira izina rye ngo yari yarahiriye mu modoka noneho baravuga ngo kuki ngo batutsi bavuze ngo kuki batatanze konje kandi umwana w'umwami yapfuye icyo gihe tuvuye muri defire twaraje dusanga udutase twanyweshaga igikoma cyangwa icyayi twari dufite amabara abiri iry'ubururu n'iry'umutuku dusanga amatasi y'ubururu bayajugunye abanyeshuri ngo ni amatasi ya Kigeli ngo hariho vive Kigeli ngo ni ubururu tubona ibyo tunywesha batangira ubwo urwo kuri 28 z'ukwa mbere 73 urumva ko na ya kudeta yari itarabaho hari ibintu bibi n'icyagiye n'abanyeshuri bapfaga za Kabgayi hehe hari ibintu bidasanzwe mbega noneho bakajya baza bakamena amazi mu madorotwari mu bitanda byacu
bakamena amazi mu mavarise mbese ite wasanga hari ikintu cyahindutse bibaho twagombaga gukora semestre ndabyibuka nta bizamini twakoze twayatorotse turataha kuko ubwo mu kwezi kwa kabiri nibwo abanyeshuri bishyogwe nahari imbura butuye bahitaga kuri college officiel muri koko nibwo baje gushaka abatutsi ibikoma bwo kwica wasanga undi mwana yaturiye twaturutse twatashye nta kintu dutahanye twagiye ubwo nibwo twabaye mu rugo hashize iminsi nibwo habaye kudeta urumva yuko ibyo byari itotezwa mu buryo bugaragara turatashye mu na gatatu mu kwezi kwa karindwi nibwo habaye kudeta ku itariki enye ndumva mbyibuka kayibandavaho amaze kuvaho tugira ngo ibintu bibaye byiza by'ukuri abari bafite ubushobozi basubiye mu mashuri yesi nasubiye kwiga ubwo nari navuye hahandi kwa wa mupapa wantoraguye narabonye bene wacu ubwo warumbereye umusaza wanjye wari warantwaye ariko yari na data wacu nuko namwitaga umusaza wanjye ko twari mu kigero kimwe tungana bahise bakora bya bindi bita ngo niringanize babakura ku kazi baramwirukana ku kazi bumviye mu ishuri tubuze ubushobozi mbega sinasubira mu ishuri hanyuma 2004 ubwo ndihuta 2004 ariko ubwo sinabwiye ko ababyeyi banjye bo bari bariho ariko sinarinzi ko bariho nari nzi ko ndi imfubyi no mu ishuri mbese abantu bose barazi ko ndi imfubyi nabo bazi ko nta mwana bagira 2003 mu kwezi kwa 12 nari ngiye gusabwa nibwo namenye amakuru yuko ababyeyi banjye bariho mama yari yaje Burundi mu bukwe bw'umukobwa mwene wabo bamenya ko ndiho aranyandikira akaba ari warakohereza muri ba bantu baza nyine bariya batwaramo amamodoka y'amakamyo hari data wacu w'umupadiri yari ahari nuko ibaruwa barayinzanira ndayibona ariko ndavuga nti ni imitwe y'abantu ngo bagiye kunyicira ubukwe nta mubyeyi ngira ko nari narakuye mu kintu cyo gukunda abantu bakuze mvuga nti ntazasuzugura mama ntazasuzugura papa wenda bariho abahungu nkamwe b'abasore nkavuga nti burani basaza banjye nkubaha abahungu bose abakobwa bose mbese nkumva harimo umuryango wanjye muri abo bose mbona nkavuga bizatuma ntagira uwo nzasuzugura kandi ari umubyeyi wanjye ngura mama mpita mwandikira ndamubwira ngo ejo nzasabwa ntabwo naza kukureba ningira amahirwe nkashaka neza nzababona ariko numvaga ari imitwe bantekaho ari nk'abantu bashaka kuko ntashyingirwa mbega kwa kundi nari narahungabanye mvuga nti banze nta kiza nagira mu kwezi kwa kane rero ndashyingirwa ngira urugo rwiza ndabyara ndaheka ndatunga ariko naramaze kumenya ababyeyi aho bari nasaba icyangombwa cyo kujya gusura ababyeyi bakakinyima kuko na mbere hose igihe cy'akayibanda murabizi ko habagaho ibintu by'amafederute wajya mu komini mujya mu yindi ukaka federute na za permis de residence aho utuye ukagira ikintu cyemeza yuko uri uwo nguwo ntabwo byari ibintu bisanzwe nta nubwo byari byo ubundi umuntu yaka icyangombwa ariko agiye kujya mu kindi gihugu ibyo nabyo byagaragazaga uburyo abantu batabanye mu mahoro kwikangana kwikekana ubwo rero noneho nkajya njya gusaba ibyangombwa ngo njye gusura ababyeyi banjye baba Tanzania bakabinyuma kamenya ko nta burenganzira afite bwo kujyayo bibaho ndabimenyera ariko muri 86 mbasha kubibona noneho ndagenda ndabasura ndababona na hanyuma basaza banjye babiri nabo baraza ndabwira nti mwisubireyo dore tumeze neza twari tubanye n'abaturage neza nta ubona tubana neza pe twebwe twari n'umuryango navuga ngo ukundwa kandi ukunda abaturage bacu ntabwo twabanaga nabi ari abahutu abatutsi nibyo byose by'umuryango remezo nari mfite na groupe de priere twarasenganaga nyiyobora ukabona nta kintu twaye twengaga inzoga tugatumirana ukabona turabanye noneho mvuye wacu muri 86 basaza banjye ndabazana muri 90 nari mfite nyogokuru bayampimaho ko agiye gupfa ndongera asubirayo nko mu kwezi kwa gatanu mvuyeyo basaza banjye nabo bajyayo amaze gupfa mu kwezi kwa munani kwa karindwi bakivayo neza nibwo inkotanyi zateye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi 90 urumva tuvuye Tanzania barabizi ko ariho iwacu ababyeyi banjye bari feri ya mbere ibyitso ni twebwe twafashwe ba bantu twari duturanye ba bantu twabanaga abantu twakundanaga nibo badutanze bagufata mu byitso n'umugabo wanjye
ninanje babanje kujyana bwo kuko Habyarimana ya oya inkotanyi zateye ku tariki ya mbere ku tariki enye haraye havuga amasasu niba ari muri Kigali niba ari hehe ariko amasasu yaraye avuga ku tariki zirindwi mu rukerera saa 11 nibwo abasirikare n'interahamwe bageze mu rugo bafite liste ariko ndende ariko turi ku rutonde rwa mbere ati nimuzane amasasu n'imbone mwarashishije umugi turabahakanira cyangwa ntayo ariko ubwo umugabo we yari yigendeye yagiye twadufite ahantu twadufite ahantu hari inzu twacururizagamo agiyeyo kureba musaza wanjye niho yakoreraga bati umugabo wari hehe ntiyagiye kuri santi ngo yagiye nyine guhisha zene wabo ibyo bakora barabikora barafata ibintu barasukana ngo barashaka amasasu barayagura bashyira mu modoka tugeze ku muhanda haruguru ndamubona ndamubereka hari imasoro hari hafi y'inganda barahagarara baramaze ati ngwino utwereka imbunda umugore we yayitwimye aravuga ngo nayiduhangura mu mirari nabi ngo tugende ujye kuyiduhanda ndabamubwira ntabwo murambeshyeye barambwira ati noneho wowe ngaho genda reka tugende tumubaza humura turamugarura bati cyangwa se nawe wabona abandi baje kugutwara basigaho umugabo aramutwara yagiye nzi kwagaruka ari ukumubaza gusa ariko ndagenda ngeze mu nzira numva ikintu cy'icyo bakiranyishe hari ahantu ku muhanda hari hari umukecuru twaduturanye bari bafite insina ku muhanda naragiye mpfukama iruhande rw'iyo nsina ndapfukama ndarira ndavuga ngo Mana ndabona ibintu bitameze neza ndabona bari banjyanye nari banjyanye uyu mugabo niba dupfuye urandirira abantu kandi niba tudapfuye uramugarura amahoro ndamanuka ndataha nsanga abana bagize ubwoba babarize nta muntu wanyegereye nta wanyegeraga ndagenda mfata abana njyana mu nzu mfata ikirago ndabwira mwicare mbabwire abana banjye bari bakuru umukuru jenoside yabaye afite imyaka 19 ubwo nuvuga ngo hari yari afite 15 icyo gihe mbega intambara jenoside intambara itangira 1990 ndabwira rero murabizi ko turi abakristo dusenga ubu ngubu papa aragiye sinzi ko agaruka nanjye murabona ko nari nagiye nanjye nshobora kongera nkagenda ariko muhumure imana irabakunda yezu na mariya bazabarira tuzaba tuvuga rozari tugatera rozari tugasengana twarahingaga twari dufite inka ati twari tubaye nuko ndabaye mpumure icyo muzabura n'icyo nzaba ntafite ariko ntimusifuze ibyo ntafite burije umugabo ntiyagaruka ngateka nkabika ibiryo wari buze ejo bundi icyumweru kirashira abaturage nta n'umwe wongeye kunyegera ariko muri ya groupe de priere twari dufite twasengaga ku wa gatatu ngafata bibiliya ngafata ishapure twayabarejiyo tukagenda abanini bakaza tugasenga tugasomera ijambo ry'Imana noneho mbona abantu batangiye kujya bigabanyamo ibice kubera jyewe hari umumama twasenganaga twari tunaturanye dufatanyije urugo pe ryarantangaje cyane afata abagenzi be bwangu ku wundi muntu bireba ntitubwira ngo atari iby'inyenzi byo muri bibiliya dukundane twe kugira icyo dupfa mbese urukundo mugiye bariya magambo bavuga ngo mbona nari inkotanyi mugiye sinzanagaruka abandi barakomeza bakajya baza warareka ahindura idini ajya mu badivantisiti yabatijwe barantumiye njyayo njye ntabwo narekaga kujyayo buba ntabwo wansanga ariko njye narabasangaga noneho pasiteri arambwira ngo mama ngo wabonye se ukuntu byagenze neza nticyane ubu rero ngo rwose ngo yabatijwe ngo yeze ngo azagere ndamwe ntikubwire imbuto atereye aho yari ari ntuzazitegereze yijanditse ariko ntabwo yakarabye ntabwo yoze ariko ntari nakonje reka tubireke ntubwo imbuto tuzazimenya hanyuma nditahira bibayeho bibayeho umugabo ntarafungwa yafunguwe nyuma y'amezi mu mezi atandatu mbega yafunguwe na amnesty araza ariko pe twarahawe akato nyenzi niho haba igihe cyo kuzajya ngo bajya gusaka inkotanyi mu bihuru kugira gute baze kuri umuntu nkabwo none se ko mwadusubonye ko turi inkotanyi ndajya kwisaka ye ntaho njye ngende musaka use ngiye nkabona n'umugabo wanjye wihishe ntamubaha ntaho nzajya njye ndanga
bibaho bigeze rero noneho 1994 tariki esheshatu Habyarimana baramurasa ntabwo twabyumvise ntitwanabimenye twabimenye mu gitondo ku makuru twakumye radio dusanga hari muziki classique noneho mukanye twabavuze ngo indege yatwaye perezida wa Repubulika Habyarimana na perezida w'u Burundi indege bari barimo bayirashe Bizirindwi mu gitondo rwose saa 11 n'igice nibwo twa saa 11:20 ndavuga none se inkotanyi zarateye tariki ya mbere baraza baradufata none perezida arapfuye noneho biragenda bite turapfuye mugarambwe tereka reka ntabwo dupfate se ati ahubwo ati turakiza tubungubu ibintu byose bigiye kurangira bihagarare nyamara turapfuye narangije kuvuga turapfuye abasirikare bageze ku rugi n'interahamwe muri urwo rukerera barakomanga nyine nanabyutse rwose nicaye ndagenda ndakingura ngo inkotanyi zarashe perezida wacu ziri hehe ntazihagize hano nta nubwo twari twabimenye tubyumvise none aha ngumva ngo arabeshye ntahuti kibona kimbo nde baransunika ngo twereke aho mwazize ntabwo ntabwo twari tukiryamye duhe inzu ngiyi nimujyemo murebe binjiye mu nzu mberetseho abana baryamye nari mfite abahungu batatu n'abakobwa batatu kandi kanatwariraga n'abakozi ndababereka n'umugabo se murabona hari inkotanyi hari ngo mwayihishe ngo mwazihishe ntabwira oya ngo none se ngo imbunda barashishije ziri ese bazirashishaga badahari ngo cyangwa nimwe mwamubashe ndaceceka ndabwe nti ubwo ibyo mushaka nibyo muri bubone cyangwa muri bukore noneho nimuduha amafaranga abaha amafaranga dufite ngo abantu se ngo bavugana n'inkotanyi ngo ntibagire amafaranga zibaha ariko ntayo dufite muri hano mu nzu nimushaka musaka ibintu byose murebe ngo sohoka ndasohoka n'abana baradusohora basigara n'umugabo bamwaka nyine amafaranga yari afite arayabaha abasinyira sheke nuko baragira batuyagurira ngo tuturagiye ngo ababica bari inyuma gutyo barigendera tuyoberwa ibyo ari byo turasohoka turarebana umuntu akumva ntazi icyo gukora hagati ya ntabwo tuzi icyo turi gukora ntabwo tuboneraho nta cyetezo twari dufite nko mu masaha atatu abaturanyi bacu b'abatutsi tubona baramanutse baje mu rugo benshi abagabo abagore none se ko muje hano muri aba bahavuye n'ubundi ariho babanza ejo bundi kwari twe batwaye mu gitsiko nta wundi wagiye umuje kurinda iki ngo nidushaka dupfane ku cyo turi hamwe tubayeho hashize umwanya tubona ku gasozi ko hakurya hariya ahantu bahitaga ku cy'ingabo tubona ikirongo cy'abantu bahunze bava hano za Remera na Kimironko bavuga tuba ati namwe nimugende mufate abana mugende twe turasigara hano turebe uko bigenda ngo mfate abana batoya bane batanu n'uwo mwana twariraga nyine wa gatanu n'abandi batoya bane abahungu babiri na basaza banjye babiri n'umugabo n'abandi bagabo bari barahunga basigaraho twe turagenda ngo tugiye hehe tugiye indera kuri komini twari tuzi ko ariho tujya cyangwa ku kiliziya tumvaga ariho hari ubuhungiro kuva aho ngaho iwacu ujya indera ku paruwasi twajyaga yumvise n'amaguru hari imita nka 25 cyangwa 30 nyamara ntitwagezeyo byaratunaniye twaragendaga tukabona hari ahantu hari amabariyeri hari amabariyeri twagezeho tujya kurara ahantu bita Musave n'abana turaharaye mu gitondo kare haza imodoka ipakiye interahamwe y'umugabo twari duturanye iyi modoka ya komini yari umushoferi wa komini azanye imodoka ya komini irimo abo bantu b'interahamwe barafite amagare n'ade n'ihoro kuko duhunga ntabwo hahunze abatutsi twahunze twese pe abaturage twese duhunga twarahunze n'abahutu n'abatutsi mu by'ukuri ntabwo twumvaga icyo duhunga noneho araza ahamagara umuryango we ababyeyi be bashiki be ni wabo n'abandi bantu yari azi abashyira muri ya modoka ngo ngena nahunganye n'abakozi banjye babiri b'abahutu umwe yari umupagasi wahingaga undi ari umukozi wo mu rugo turi kumwe turahunganye noneho ndamwira se twebwe wadushyizemo yanciriye amacandwe kandi yari umuntu w'inshuti yacu uwo mushoferi yanciriye amacandwe amwe ngo akanya ukashobotse mvangiza ubwoba
ngira baba cyangwa muracyari kumwe turacyari kumwe nabana n'aba bakozi banje dufata inzira turajyana n'undi we ntuze tujye kuri komine ndabafata abana turizirikanya n'abantu ntaze gutumwa n'onge nkuko natakaye turagenda tugiye kugera indera tugeza n'iti musave tuhura n'imodoka ya umestiri yari yumvise sinzi umuntu wari wa umudamu bari barashe aje kureba ambonye twari tuziranye pe yari nshuti yo mu rugo nitwa Garurenga Nganizi Valence adushyira mu modoka ati sendajya gutabara wapfuye hari abazima reka nkize abazima adushyira mu modoka aratujyana tugeze ahantu hita mu gahorumani hari indera hari bariyeri iriho n'ingwa yitwaga yari burigadiye hari agiye kuntema umwe se ati urakora ku muntu n'umwe ahangaha urambona nimugende ubundi se ntimuri kanye ntikari burangire aratujyana tugeze kuri paruwase wera nambwe ati nahamubonye umugabo wawe n'abana arahadusiga ajya gukomeza cya gikorwa yari agiyemo ntabwo nongeye kumubona urumva ko yari aturokoye yari atugejeje aho ngaho kandi hari impunzi nyinshi pe asimbutse muri 90 umugabo wanjye afunze hari umupadiri witwa Gakuba yarampagurutsaga mu kiliziya akanyigisha nk'uko yigisha ivanjiri mugore w'inyenzi mugore abantu bajijisha bafite imbunda n'amasasu mu kiliziya ndera noneho abaturage baranze birabayobera bakanga ati murebe ati ntibabajijisha ati inyenzi ziturimo nizo zose ati mbe Yosefi ati umugabo wawe ari hehe ati ntafungiye ko ari inyenzi ko ari inkotanyi ntarafunze kadi yicara ejo gutyo ejo bundi gutyo urumva ko yarantoteje mu kiliziya pe noneho abakristu nta mutu nta mututsi wose yakomeze igihe baretse kunyuza mu misa kandi ntabwo sinzahita kuza mu misa igakuba niba uzahora asoma misa ikindi niba ati inshingano ze njye nzakurikira misa nzahabwa ukarisitiya nana yinyima nzayihabwa mu byifuzo ariko yayimpaga bimugoye ishaka nko kwita hasi nanjye nkayitobanura nkayifata ntabwo yashakaga kumbona noneho bigeze igihe pe numva birandenze hari undi mupadiri wari mu seminari njya kubimubwira ko nari umurejiyo ubu bashatse kuntorera kuyobora rejiyo ku rwego rwa paruwase aravuga ati njya kugira ngo uyu mugore ayobore hari n'undi mugabo witwaga Nzirorera wo kugira ngo abantu bayobore genda biva mu kiliziya ahubwo simba ashaka sinshaka inyenzi sinshaka inkotanyi abakristu baramubwira bati natwe nitutamutora turabivamo mbonye bikomeye njya kubwira uwo ngo Padre Andrea n'uwo arahari n'umusenyeri babandi b'icyubahiro bahari muri St Paul aza kutwunga undi aramusarana aramunanira ariko arambwira ati noneho njye ndavuze nibo batorwa kuko nibo abakristu bashaka nibo wari umukuriye baradutora tuyobora rejiyo ariko ndega yarambonaga akabura amahoro mbayeho noneho nyine ubwo nibwo reka nkomezeho nari ngeze aho ngaho harakantu nari kubaza nyuma umugabo agaruka yakubwiye ko yari yafungiwe iki amezi atandatu ari mu buroko yari akize yarafungiye ko ari ikitso cy'inkotanyi noneho hari naho twageze hari ku itariki enye z'ukwa kabiri ndabyibuka habayeho kuvuga ngo abantu bajye kureba abantu bafite abantu bafunze bajye kureba amadosiye yabo muri pariki nagiyeyo pe hariya bakoreraga hariya muri karitsiye kominisiyare haruguru hariya hari isoko niho bari bafite ibiro ndagenda procureur yanyeretse idosiye yarambwira ati dore ikirego aregwa ngo yarasa afite imbunda ifite iminwa ine niko ikirego cye cyari kimeze ariko aranambwira ati ibingibi yaterega bizanashira ati ibi ni amagambo bizashira ntibamukatiye ntabwo babakatiye bahise bafungura ariko bari bakatiwe urwo gupfa nyine bariya batahise bafungura bari bakatiwe urwo gupfa ndasohoka wumve ukuntu ibintu byari biteye ubwo maze gusohoka ntashye muri karitsiye kwa Mirisiyari na Matiyusi haje imodoka z'abasirikare zishaka ngo umuntu witwa Kayitare w'inkotanyi Kayitare bakayitare umugore bakayitare umugabo bakayitare baratuyoye batujyana kuri stade regionale batuze Kayitare ari hehe Kayitare aciye si Kayitare turamuzi simuzi twiriwe stade bahamagara bagira abo bafunga bagira abo barikora agiye bandikuye nko mu masaha 12 reba kuva i Nyamirambo ugataha i Rubungo byari ibintu bikomeye cyane ariko naratashye ubwo ngubwo simvuye kureba iyo dosiye haciyeho igihe nyine barabarekura barataha abo barekuye baratashye abo bafunze barafunzwe
ubwo rero noneho aho kuri paruwasi mpageze ndeba ukuntu bimeze abantu bahari mbwira umugabo ntarabizi nta nituhaguma gakuba kambona mwese arabamara wa mupadiri aratumara reka tuhave tujye mu seminari seminari ubona aho hari hageze abandi bantu bafasha abana n'abandi bakuru bari baje na basaza banjye twese tujya mu seminari abapadiri baratwakira neza ubwo ni ku itariki ya munani nimugoroba noneho twari tuvanze nta muhutu nta mututsi twese twaduhari ariko hakagira abandi bazana intwaro inkiri imihoro byose abapadiri bakabibaka kuko ati nijyana intwaro hataze kugira ibyo mupfa hakaba induru nimuzane tubibabikire baranga bahita bakata bajya kurega kwa Mbonampeka yari muntu yari yageze kwa minisitiri w'intebe yari perezida wa PL kubanza yari na bivuye Musimbizi yari yahoze ari umusirikare noneho bajya no kubwira abasirikare barabo kwa Nsabimana barimo kutubuza kwinjira n'intwaro zacu baraza muri iryo joro barabivuga babibwira abapadiri n'uwo gakuba ati mureke abantu binjira n'intwaro zabo ati nta muntu winjira n'intwaro nta ntambara iri hano mu gitondo ku itariki ya cyenda barazindutse babandi nanone baraza ntabwo mushobora gusohora abantu se ngo batahe tuzabarindire mu rugo wa mupadiri mukuru Andrea yaravuga ati se turarekura abantu batahe icyo bahunze cyarangiye ahubwo nimudufashe mubashake icyo barya ngo tubashake icyo barya ngo nimutabarekura murabona kaga basubirayo baragaruka ntimubarekura ntabwo tubareka rwose icyakurikiyeho ni uko barashe padiri Andrea barashe padiri Daniel Rugasira kandi bari abahutu rwose ariko banze kuvangura abantu bahunze icyo bahunze kitararangira n'ubu muntu urumva ko bari abahutu Daniel arabizize Andrea yarabizize cyokora Andrea we ntabwo yapfuye yagize amahirwe baramuvuza ararokoka arakira arahari Daniel we yarapfuye Daniel ahise agwaho ngaho rwose ubwo birirwaho noneho bagezeho baratubwira ngo noneho ubu ngubu mwese uzi ko ari umuhutu ashyira indangamuntu hejuru asohoke abantu bazifite bakazishyira hejuru nyine uwo babona bamukeka yagera hanze bakamurasa ubwo bitangira gutyo ariko mu kigo indani bataratangira kwica bose ku itariki ya cyenda ku itariki ya cumi nibwo bibazengurukamo bareba uko abantu bifashe kuri cumi n'imwe mu gitondo uyu munsi w'umwaje hano ngiye nibutse umuryango wanjye baraje badusanga mu masari twari turimo bari benshi cyane baradusohora nta kindi bakoze uretse gutema ushatse guhaguruka mu yuko bakamurasa amaguru ariko bakoresheje imihoro nta mbunda bakoresheje baratemye rwose ko babyumva ubwo filimi irangiriye aho nta bindi nzi padiri gatuma ntabwo ngiye kumubona muri abo bantu ntabwo nongeye kumubona ariko yarayoboraga aho ngaho barayoboraga naje guhembuka nyuma mu ijoro naho narokokeye bari bantumye banyishe bana banjye bose bagwaho umugabo agwaho abavandimwe bagwaho keretse abana banjye babiri bakuru na wa wundi twariraga na musaza wanjye umwe nibo baguye nyuma kuko arambwira ati twebwe tugiye gusimbuka turagenda tuzabonana mu ijuru ariko mbere ubwo bagiye rodisi sinamenye aho baguye abo twapfanye ni umugabo na musaza wanjye umwe n'umugore we n'akana kabo n'abana banjye n'abandi bandi mbega mu seminari ntabwo abantu barenze hagati ya 150 ariko ninjye wahuye muri mirambo njyenyine ariko hari n'undi mwana umwe warokotse nawe ariko be bamutuyeho abo batemaguye bagira ngo yaba amwishe aza kuvamo nyuma nawe ari ahandi hantu ari hanze ni nawe watumye mbaho kuko yatansanga aho nari nihishe nyuma y'iminsi itanu mba narapfuye ubwo mbaye aho mu seminari mvirirana narapfuye ariko ubwo maze kurokoka maze guhembuka nagiye kunywa amazi imvura yari yaguye njya kunywa amazi muri mu muferege nkuriya njya kuyora igihe ntangiye kuyora muri ba bantu batwishe haza abagabo bakoraga mu seminari ngira ngo bari abakozi
bintu barabashumba cyangwa abandi barambona azana umuhora agiye kunte mudamu muri ko se wone umugore mwihorero ejo uzasanga atapfuye aho nari buramuke ubwo nibwo nagiye mbona umupadiri ahagaze imbere ya chapelle ni chapelle aho bari bamunzemo abantu babishe ariko bazi ko bapfuye ko ari inkomere ngenda musanga nange ngo ampishe ngatoya ati hunga ati ahangaha barica abantu ati injira hariya mu byuzi yanyorosha uruyuzi niba yarunyorosha ko simbizi ninjiyemo hari jaride njamo babagabo bari baje basanze ndimo kunywa ngiye kunywa amazi umwe yaragiye kunyica undi ngo mureke ngo ejo tuzasanga atapfuye ngo tuzasanga kiriho tuzamurangiza ubwo rero baje kugaruka bari baje nko gusahura urebye bari ngo none se wa mugore ko tutamubona bakabivuga numva wa mugore ari hehe wa mugore ari hehe hanyuma mu rukera ariko naje kuva muri rwa ruzi subira muri ya mirambo usanga nta n'umwe warukutse nahagaze mbere cyo nkora mburaho ndora mburaho njya nyihagararamo pe nkagenda negura buri wese ndeba kuko bari bantemye mu mutwe cyane avuga nti buriya nawe ari buroko kitumanye na rukutse nareba ngasanga byarangiye kintu nakoze nahagaze muri ya mirambo ndeba hejuru ndeba ngo mana yanjye mbayeyo ndabona mbayeyo w'u Rwanda sinzi ikiriho ariko urafata ukuboko kandi niba ndivuze nkoresha ubushaka bwawe nayo magambo navugiye mu mirambo y'abana banjye n'abandi bose hanyuma ndakomeza nzerera aho ngaho rero bwaracyaga nko masaha mbiri nibwo batangiraga kuza gukora ibyo bagomba gukora niba ari ijwi ryambwiye tujye hungira hariya simbizi nagiye gushaka aho njya muri toilette z'abanyeshuri toilette yanduye cyane mbi cyane kurusha izindi ari udutoilette tumena gutya nagiyemo mpagararamo kandi maze kujyamo koko za ntara mwe zaragarutse bagaragura ya mirambo ye bakavuga nkumva bakazenguruka nkumva ariko nta wageraga aho ngaho aho kuri toilette umunsi wa gatatu nibwo babatwitse mirambo barayitwitse baracukura baratapa birarangira ubundi bakajya bazamo bagenda bareba ko basahura batwara ibikoresho ntibagira aho ndi wa mwana wavuye muri ya mirambo nawe ku munsi wa gatanu nibwo bamutereyeho ingunguru yarihisheho arayitwara ntiwamubona nawe ahita asimbuka aza mu kigo imbere yarihishe muri feri mu biraro by'inka nuko araza ansanga twari duturanye twari tuziranye yari mu kigero cy'abana banjye barutaho gatoya niwe wampembuye kuko niwampaye amazi yo kunywa nabwo mpa duke cyane nubwo ati uyanyoye wapfa amaraso yari yanshizemo nta buzima nta mubiri nta menyo nta mutwe turanye aho bwihazamo n'abandi bana mbega inkotanyi zadusanzemo urumva ko twagiyemo njye nagiyemo ku itariki 11-12 waze nko ku matariki nka 16 gutyo abandi bagiye baza buhoro buhoro ariko inkotanyi zahadukuye ku itariki ya mbere z'ukwa gatanu urumva ko twe twarababaye cyane ba bantu bashatse kuntema n'ubundi bari abakozi baho mu seminari baje kugaruka basanga turi ku kazuba turota akazuba katigero wa mugore yamukoraho mu mureke ndabatuka kugira ngo banyice ariko baragenda ntibanyice numvaga nti kuba kwanjye ntacyo bimaze ariko nareba n'abo bana turi kumwe nabwo nkumva afite ibyiringiro hari nubwo twagerageje gusimbuka ngo tuve mu kigo twumva amasasa bwa twumva hari inkotanyi ziri hafi wenda ziturokora bazanye urwego sinzi aho barukuye banyambika ipantaro ubwa mbere nari nambaye ipantaro hari sinzi aho bakuye ipantaro baranyambika turira igipangu tujya inyuma tugeze inyuma tubona bariyeri ko ntibatubona tugarukamo byabaye mw'abana mwe rero iyi ni inkuge yacu mureke dutuze tuzaharokokera inkotanyi rero zahadukuye ku itariki ya mbere z'ukwa gatanu nibwo baturokoye ubwo abari bakuru bajya mu gisirikare hari abana babiri bari inyuma y'ikigo nabo ubwo twarababyanye twarabahamagaye turajyana twari tubazi ko bahari batangira kumvura rero batujyanye igihumbi ku itariki 15 z'ukwa gatanu ubuzima bugoye ubuzima bubi ariko hamwe n'imana ngeze ibyumba nabonye umusaza wanjye ku mama wacu yari ari mu bayobozi araza arantwara ariko ntabwo nari umuntu pe n'uwantwaraga nta kizere yari afite yuko nzabaho
arantora tubabana ariko bigeze hagati baze kuba ati impunzi zitahe bajye ku matongo barebe niba hari igihari ndamuga ndashaka gutaha ati suratahe ko twe twageze kujyana kureba nsanga nyine baradusenyeye wenda ta n'usaba andi bose bafite bene wabo nti aho bagenda jyaho yarandetse koko ndagenda akaba hari umwana w'umubyara wanjye ari umusirikare n'amenya aho ari mutumaho kondiho akaba rero kwe n'abana bene nyina batatu araza arantwara adushakira inzu n'abo bana tubamo noneho nshaka n'abandi bana ntangira kubana n'abana mbega ndongera mu mubyeyi ndarera hari nko mu kwezi kwa munani kwa cyenda gutyo kwa munani tubayeho n'ubuzima bubi nta kuvurwa ntaki ariko ntabwo twashonje umugenzi yajyaga gufata tuzana icyo kurya haza kubaho rero undi muvandimwe aza yari afite akaduka aramwa tuzaze ujye uhahagarara urangare nzanye ngo udufaranga utunga abo bana bigenda gutyo hanyuma mbona gukomeza gukorera undi numva ntabwo bimpaye amahoro nkumva nta bwisanzure mfite ariko sinzi n'ubwisanzure nashaka kuvuga numvaga nshaka ikintu gituma nkora ngakorera abandi bababaye kurusha uko jye mbabaye numvaga hari abandi bandusha kubabara cyane cyane abo bana batari bafite ababyeyi noneho hari ahantu twari dufite igaraje ndababaye kanjye kureba ariko ibyaryo ndagenda nsanga barahasenye barahabohoje ibyari birimo byinshi barabitwaye ariko harahari ndahitegereza nsanga hari ahantu hari birungu wanjye yakoreragamo cyangwa kandi iyi birungu umuntu yagiyeze ikintu hakodeshwaga n'abantu baba barabo bahaparikaga amakamyo hari n'undi mugabo umwe wahakoreraga ibintu bya sudire noneho ngira amahirwe mbona abamama bene wabo n'umugabo bari baravuye hanze bari bazi kudoda bafite ahantu bakodeshaga badoda nanjye nari narabyizeho ibyo kudoda ndabwira none mwaje tukajyana hariya nkabaha inzu tugakorana tugashaka abana b'imfubyi twigisha aranyemerera baraza tujyamo ndabwira uzajyaho n'umwana w'imfubyi yaba uwavuye hanze yaba uwa hano tujye tubafata tubazane ye kwandagara igihe twashinze ishuri turyita ubumwe koleje numvaga ikintu cy'ubumwe kindimo hariya hepfo ku giporoso ubu hari bahashyize Elise Beteri narahagurishije noneho ishuri turarikoze ishuri ryitwa umwe kandi ubumwe pe abana bavuye hanze abarokotse jenoside abana b'abahutu ntabwo twavanguraga ariko ukabona ibikomere mu bana ni byinshi cyane cyane ariko noneho nimbwira abamama rero tuzajya twigisha kugeza ku wa kane ku wa gatanu tuganire n'abana ntangira kanseri ngo gutyo kandi ntayo nari narize nawe ukomeretse cyane noneho nkababwira rero uzajya yumva afite ikintu kimuremereye ajya nsanga mu biro tuganire twenyine kanseri ngo individuweri ntabwo nayize imana irankoresha noneho bari tukaganira muri rusange bakavuga ibibazo byabo ku buryo bose n'abamama bagiye bafata abana bo kujyana mu rugo bakabarera mbega dukora ikintu cyiza ubwo rya shuri komini birarimenye baradusuye ndetse badutera n'inkunga hanyuma igihe cya 1998 Clinton aza mu Rwanda ndi mu bantu bagiye gutanga ubuhamya barabwakira simbizi nibo bazi ko babwakiriye hanyuma ikigaragara ni uko 1998 haje kuvuga ikintu gikomeye cyane cyageze neza ku bacitse ku icumu ikigega FARG ariko ubwo hari n'umuryango w'abapfakazi ba jenoside avega nari maze no kujyamo mbona ntabwo ari igihe baba babaye genyine si igihe wakomeretse genyine ahubwo mfite icyo nakora nemera gufatanya n'abandi guhumuriza abandi gukomeza abandi ya FARG nayo ibiraje abana nari mfite barokotse bamwe barabarihiye ubu ababyeyi banjye baratahutse 1994 harimo abana banjye n'abasaza banjye nta muntu barihira ndabarihiye barize tubaye umuryango turakoze tugaruye ubuzima ariko ubwo iwacu ababyeyi banjye baje bona bashyize ku itongo ryanjye hari imasoro babana n'abaturanyi neza kumbi ntabwo bari barigeze bambwiza ukuri ku cyabaye iwacu
tugiye kugera ku mwe n'ubwiyunge. Ntabwo bigeze bambwira bati hari abana bawe baguye hano. Kandi nyamara narababazaga ariko ko ndebe inzu yashenywe. Ko mutambwira kandi ko mutari mwarahunze. Ko mutambwira hari hari umugore umwe ye responsable ntabwo yari yarahunze. Tamase ko responsable ko rwose atinda kakuru gati nanjye nari nagiye kandi nyamara yari afite urutonde rw'abicwa n'abishwe. Ntambwira nkajyayo pe tugasangira ibintu byose numvaga ari abaturanyi banjye nk'uko bisanzwe. Babyeyi nyine bamaze kuhagera ndababereka ndabwo dore rero abantu twaturanye n'aba muzabana amahoro. Hawe nasubizaga inyuma twarabanaga. Igitangaje nuko babandi nani nabagize inshuti zanjye aribo bantereye abana mu musarani b'abahungu banjye babiri na wa mukobwa na musaza wanjye. Toilette kandi iri aho ngaho hafi yo mu rugo. Noneho hakaba hari umwana wa bari abahutu twarabanaga cyane n'iwabo tubafasha. Umwana akundana n'abana banjye cyane bariganaga. Akibera mu rugo akirira mu rugo akiryamira mu rugo agatajya kuryama iwabo nijoro. Noneho kwa kuntu abantu bafataga abantu bagafunga aho gufata abakuru ngo hagiye umwana abandi bakuru babikoze bose barasigara. Umwana baramufunze yaje gufungurwa kwa kundi bafunguraga abana batari bafite dosiye. Arafungurwa araza bigaca cyari yatangiye ubonahora agashyingura bakambwa ati baraha nkagenda ngashyingura ngatabura ngashyingura rwose nashyinguye ab'abandi nabona ashyinguye abanjye. Nibuka ko 2005 mu kwezi kwa kane tariki 7 iminsi 7 bitangira nibwo nashyinguye abantu 23 banyeretse ngo naha noneho rwose babataye turabizi neza. Amasirikare nayo azanye ahadukora ikiriyo turashyingura ku Gisozi. Tumaze gushyingura mu kwezi kwa 10 k'uwo mwaka nibwo uwo mwana yari amaze gufungurwa n'ibibazo ariko yewe bahora babeshya ko numva atarashyingura aza muri gacaca. Ariko nimutambwira ibi bintu hari igihe muzabivuga igihe ntazi. Ariko nanone nsubiye inyuma gato tije zitangiye njye nari muri komite ya tije urwego rw'igihugu tujya gufunguza ingando hari za Kicukiro. Wa mumama yari yafunzwe ariko sijya mufungisha kuko ntabwo nta kintu nari nzi yakoze. Njye twaraganiraga akampakanira abana biye yafungwaga ni iwacu babagaburiraga babaga mu rugo rwose. Ubu yari kumwe n'undi muhungu n'undi mudamu umwe nari namwigishije muri primaire baraza tumaze gutanga ibiganiro baraza barandamutsa. Ntabaze muri hano kandi ati ariko kuki mutambwiza ukuri. Uwo muhungu aravuga ati nyamara ati ngendaje nzabafasha ati ndaje mvuga ukuri nzabafasha kandi n'umugize narabivuze. Sawa ndamubwira uwo mudamu nti rero nutavugisha ukuri n'ubundi intebe yawe iracyahanaga uzasubirayo kuko ndabona ufungurwa sinzi ibyawe. Mwemwe mbasigira n'akantu ko kwifasha ndavuga nti byose niba batarahamwe n'icyaha cyangwa niba baracyereze ubwo tuzabonane. Ubwo rero uwo mwana nibwo yaje atanga amakuru aravuga ati jye simvugira hano mu nteko kwa kundi bicara muhaguruke ngenge kubereka ibimenyetso abajye umuvugana nabyo. Bambere barampamagaye nanga kugira ndabona nti barashaka ko nzahahamuka narinze ntabwo nshaka gusara sinzajyayo. Hanyuma ndangije ku kindi kimwe bampamagaye ndabereka reka ngende. Ngiye nibwo yatuvuga ati muzinge kubereka buriya toilette tuhageze ati nimufungure iriya beto muyirebeho kwanza murebe ko itemye nimusanga itemye mufungure nimusanga idatemye ndaba nababeshye muyipfundure mu njugunyemo kubera kubeshya kwanjye. Umwana turagiye barabikoze ariko nimufite ubwoba cyangwa ku mana ngiye kuzaba umusazi njye mpara ntabura rero mana yanjye ubanza ari ibyo nibwira naho ndashaka ibyumbwira unyereka ikimenyetso gifatika ni kuzongera gukora ibidakwiye. Ukoresha ijwi ryawe sinzongeye kuvuga ngo nashyinguye ntabwo nzongera kuko Imana yampaye ijambo muri Bibiliya ngo ibyari kujya ahiherereye bizavugirwa ku karubanda kandi n'ibihishwe bizahishurwa. Sinibuka niba ari Mateyo 12 nk'aho ngaho ariko sinyafata imirongo mu mutwe ariko mba nzi ibyo nasomye. Nuko noneho bagize ya beto kuko dusangira temye emwe dusanga naho amaraso yumiye harahari biragaragara ibimenyetso
cyangwa se toilette twayitaburura bigende bite murambwa ati rero ntabwo ntawambwiye ahubwo nahise mpinduka nk'umusazi pe ndahahamuka bya bindi byiruka ariko mpahamuka njya kuri gacaca gacaca njyewe byandambiye najya gafasha abandi wende haba hari wahamutse nkabafasha none njye ntabwo nshaka kubyumva ndagira nasanga executive ndamufata namwe njyewe urakemura ikibazo cyanjye ntabwo nzashobora ibintu bihora bimbeshya ese njye bubaye iki ko twe tuzi ko ari we muntu ufasha abandi ubu naho turagira gute tugenda arimo njyanama ya komine Kanombe ahamagara burumesire Kanamaryo ambwa ati rero twagiraga umuntu ufasha abandi none aradusaranya ahamutse kubera impamvu zinyizi hari amafaranga batangaga yo gushyingura 150,000 mu menge ambwa ati munyoherereza yampaye imodoka irangyana ndabimutekereza ambwa ati rero hari amafaranga hari bari bavuze ko nta bantu bahari bo gushyingura ikanyabushye arayampa 150,000 no baranambwira ati genda ugiye kuri umujyi wa Kigali hari imodoka yo muri Jiene itaburura amatoilette baragufasha ndagiye banciye 160,000 ndayazanye ndayizanye bagiye kududura kubera ko ya toilette y'ibitaka ntibikundi amazi akamanuka kwigiramo hasi ntibizamye imirambo ntizamuke birabananira bati rero biratunaniye reka tugende uzajye kureba Kanombe Kanombe mpari ya mukigo baba mpari imodoka nabo bigenze gutyo biranze naho ntanze 140,000 asigaye 50,000 naho ndabaye ku bundi ubundi aya mafaranga ariko ubundi ubundi hari n'abandi bantu ngiye ngiye kwa ntaburura n'ahandi nzi hari umugabo twaje turanye bari bamuciye umuryango wose hanyuma naza gupfa nyuma hari ahantu yari yashyize abantu be ndavuga ntabwo nzatabura abana banjye bari ngo basige hariya kandi yarapfuye nabo ndabataburuza wa muhungu wari ufunze wundi wari muri tije aravuga ati hari n'ahandi bagiye batwereka ahantu henshi cyane noneho rero ubwo ya modoka nayo birayinaniye noneho abantu twabaga turi kumwe hazamo umugabo umwe arambwira ati ariko gihe waretse waduha amafaranga tukajyamo mukajyamo urumva gihe abanjye barapfuye ariko ngize impuhwe z'uri bujye magapfa ndavuga ntoya ntajyamo mugaheramo mugapfa ntabwo mbishaka ntabwo dupfa utabura amatoilette turabizi kuyacukura baturaduha amafaranga 20,000 asigaye 30,000 ndayakwiye nangaya ndayakoresha ahandi rwose bagiyemo ya mana ivuga ya mana igaragaza ibimenyetso bakigeramo bazamuye ikarita y'ishuri n'ikarita y'irangamuntu y'umwana wanjye ibimenyetso mba ndabibonye rwose nta kindi nshaka ubwo nibo babatabuye abakuramo tukuramo abantu 10 namusaza wanjye arimo ntabwo byari byoroshye ubwo televiziyo zaraje abanyamakuru baraza wa mumama baramufata na ba bandi bose ba mwana uhari ati ubu rero noneho muri hano nerekanye ibimenyetso ariko rero ababikoze dore murahakikije muraha kandi n'ubundi mwari mubizi kuki mutabivuze arabashinja da ubwo bahise babafata ariko hanyuma ku kigo gacaca nyine noneho yimbitse ivuga uko byagenze nge naburanaga atari igiburana ahubwo mburana nsa n'ugendera kuri uwo mwana ibyo avuga kuko giye kuburana ntabwo ntacyo nari mfite ntacyo nari narabonye ntacyo nari nahagazeho barabafunga ndashyinguye birarangiye ariko kuri uko gufungwa gutyo kuri uko ntabwo nigeze numva ntandukanye n'imiryango y'abo bantu nabuze niba ari abagabo babikoze abagabo ntibabikoze abana babo ntibabikoze kuriya najyaga mfite imodoka nahura n'umuntu agiye ku isoko agashaka nko kumpunga ngo yiruke amurembuza ngo urampungira iki hari icyo wakoze ubwo utabifatiwe ntacyo wakoze niba waranabikoze ntabyo ngushinja sinakubonye bigende n'amaguru mfite imodoka ngo tugende tukajyana hagira ikintu kiba nk'abahamagara tukajya rwose nkumva ntacyo bantwaye ibyo birarangiye turaburanye ba bantu barafunzwe ariko noneho ibi bya komisiyo y'umwe n'ubwiyunge hari ibiganiro byajyaga bitambuka no gufasha abantu guhuza abantu bafunguwe abacitse ku icumu abari abasirikare urubyiruko baze gushyiraho iyo gahunda umurenge bahamagara abacitse ku icumu mbega ngo baduhuze nabo bashyiraho amakomite muri iyo komite barantoye njyamo si jye wishyizemo barantoye
ariko ndavuga n'isubu nzabigenza gute ariko nkabwo ngiyewe impamvu ndiho nuko ari cyo ngomba gukora kandi ngakora ku buryo abantu babana amahoro kuko kwangana guhigana ntacyo bimaze ibyabaye byarabaye ingaruka twarazibonye kandi ziri kuri twese ari uwishe nta nyungu yagize ari ufite umuryango w'uwiciwe warokotse ariho n'uwamuhize ariho ahubwo turebe ko twakubaka igihugu kizima gifite umurongo ngenderwaho wo kubanisha abanyarwanda ngiye muri cya cyiciro ariko njya mu rwego rwo gufasha kwihungabana haje n'igiciro bine abareba ku muco w'amahoro ku iterambere kwihungabana n'ubwiyunge muri rusange amahoro ariko byose tukabikorera hamwe noneho pe mfasha groupe rwose cyane noneho abantu baramenye benshi nugize ikibazo yaba ari umuhutu yaba ari ufite ufunze yaba ari wacitse ku icumu yaba ari wavuye hanze bose bakangana kubagira inama yaba ari abana urubyiruko noneho bakajya abantu banyuheza no gutanga ibiganiro mu mashuri ibihuse nkabikora urumva rero ko iyo nze kugira akababaro nagize ntacyo nari kuba ndicyo kandi nkibaza ko hari benshi bababaye cyane badashobora no gusohora ibyiyumviro byabo cyane cyane mpera ku rubyiruko ku bana be abantu bakuru twebwe twarangije gupfa mu mitima no mu mitwe dushobora kuba ntakize twifitemo twakuriye mu leta mbiza twigishije bibi zidukorera bibi zidukoresha bibi ariko uyu munsi dufite leta nziza ivuga iti abanyarwanda mubeho abanyarwanda mubane abanyarwanda bari hanze mutahe abadushaka gutaha basura igihugu urwanda rw'urwanda rw'abanyarwanda bagutse ubwo nibwo natekereje ndabona ariko ubundi urubyiruko harimo ibyiciro harimo abarokotse jenoside harimo abavutse kuri viole ababyeyi babafashwe ku ngufu hariho abafite ababyeyi babo bakoze jenoside bafunze hariho abana batazi inkomoko bavutse bakavukira ku babyeyi bapfuye barimo konka abapfuye abo bana n'urubyiruko rw'igihugu n'abanyarwanda b'ejo abo bana urwo rubyiruko ruzavaho rute ruzakura ari bande noneho nkitekerezaho njyewe wabayeho cya gihe buriya narinde muri make uyu munsi ndinde numva mu bibazo havamo ibisubizo numva mu bibi havamo ibyiza umuntu akaba muzima kandi yahuye n'ibibazo ndavuga rero jyewe rwose abazanyifashisha bari bo bose mu ngeri zose nzatanga umusanzu wanjye kandi umusanzu wanjye ni ukubwira abantu ngo dutsinde ikibi twimike icyiza turwanye urwango twimike urukundo turwanye amacakubiri twimike ubumwe kuko ubumwe burubaka umuturanyi niwe muzimye muriro wawe yaba ari umuhutu yaba ari umututsi ntabwo umwe yarwara ngo undiye kutamutabara cyangwa mutabarize leta ntivangura mu kazi abahutu barimo abatutsi barimo abacitse ku icumu barimo abana babishe barimo yewe harimo n'abarimo bari barafunzwe barafungurwa kubera ko wenda bagize igihano gitoya cyangwa batana kigize ariko bakitirirwa icyo cyaha uyu munsi kuki u Rwanda n'abanyarwanda tutarugira u Rwanda rushya rwiza rwubakiye ku bumwe n'ubwiyunge uyu munsi wenda bari hanze batazi u Rwanda uyu munsi barwumva gutya mu magambo y'abaruhemukiye abana bariyo urubyiruko ruriyo rwaje rugasura u Rwanda rukareba hari ikintu cyakimbabaza nk'umukristu kiliziya nini amatorero dusengeramo ni kristu tuvuga ni imana tuvuga hariya imana ifite imiryango ingahe tuzinjiriramo ni umuryango umwe harya laissez passer visa ni iki ni ibikorwa ubwo se hazinjira nde hareka indi niyo mbitekereje rero ndabona twazabura isi tukabura n'ijuru rero nkaba nifuza ko cyane cyane mbwira abantu bakuze twebwe rwose ababyeyi bari hanze mu bihugu byo hanze bazi icyabaye byonyine no kuba bari hanze kandi bazi ko barwanaga n'abari hanze bashaka gutaha bo nibatahe mu mahoro kuko arabahamagarira amahoro arabahamagara mu mahoro nta mbunda nta ntwaro
batahe mu rukundo rubashaka rw'igihugu gifite byiza bagisangize nabo bakabasangira bakarwubaka. Nibadashaka gutaha bareka abana bari gukurira mu buhunzi bareka abana batahe baze basura u Rwanda barwikundire cyangwa barwiyangire ariko batabakumiriye. Icyo nashaka kuvuga rero cyerekeranye n'ubukristo ko turasenga twese nta bose kiziba yuzuye nta muhutu nta mututsi nta mutwe tuba turimo turi benshi bavuga ati muhana amahoro ya Kristo tugahoberana uretse coronavirus yingiye igiye yatubujije gusabana ariko ubuhobeye mu mahoro ya Kristo sibyo none se uratanga nonyize wisubize ayo mahoro ya Kristo se niba ari utanze wowe nta bifite niba yashaka se kugite aha undi abapasiteri abapadiri abagize amatorero n'amakiriziya niki bigishe kubana mu rukundo rutavangura. Ubu turi mu gihe cy'igisibo turazirikana urupfu rwa Kristo niba tubyemera ariko genda byemera ariko kandi niba bitanu nabayeho nibinyigishe kuko bishobora no kuba byarabayeho. Umuntu umwe yarapfuye ngo tugire ubugingo dukire tuzajye muri iryo juru. Ikinyemeza ko ijuru rihari ni uko abantu bapfuye aho bari hariya mu Zarusoro nazo ntabwo ndumva intumbi zarwanye ntabwo ndabona imva zasenyanye ngo mvire ahantu cyangwa igirayo uranduta. Niyo mpamvu ahantu tujya ari heza hari amahoro. Abantu rero nibashaka amahoro bazajyana azabaherekeza bagatura mu mahoro bagasiga izina ryiza. Icyo nifuza ko mama Josephine adusangiza wumvisemo umupadiri nanjye ndi umukristo gatolika ariko turashaka kumenya amaherezo ye. Ese yaje kubazwa ibyo yakoze muri Jenoside yakorewe Abatutsi cyangwa ntiyabibajijwe? Ese ari mu Rwanda? Niba ari mu Rwanda bimeze gute? Ese yaratabarutse bimeze gute? Ku giti cyanjye ntabwo nzi amakuru ye, niyo mpamvu buriya n'abantu barebye iki kiganiro barashaka kumenya uko byagenze. Unatubwire ku gikorwa cyangwa se ishimwe wahawe navuga ngo ry'agaciro gakomeye cyane wagizwe umurinzi w'igihango mu gihugu n'abandi bagize uruhare rukomeye cyane mu kusana imitima y'abanyarwanda by'umwihariko abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Yego. Nkuri umupadiri wanjye rero rwose yari umupadiri wanjye yari umusaseridoti wanjye yari n'umuyobozi wanjye mu byerekeranye na roho kuko yari umuyobozi wa Regio nanjye ndi umuregio. Yari umupadiri umusaseridoti ariko yarabwiyambuye nka Yuda kubera Yuda yari intumwa ariko yaje kubyiyambura. Niko njya mbivuga. Niyo mpamvu ntashobora kuva muri Kiliziya Gatolika kuko ntabwo ari musenyeri ntabwo ari padiri ntabwo umuntu umwe yakoze ikosa ntabwo ryakwitirwa Kiliziya. Niyo mpamvu ntazanayivamo bibaho. Rero yari yarahunze ajya muri Congo hanyuma yaje gutahuka aje turahura turabonana. Twari twaratanze amakuru kera dutanga amakuru nyine y'abantu bagiye bagira uruhare muri Jenoside nawe yari arimo hanyuma gacaca zitangiye rero batubajije ibikusanya amakuru baramutubaza hanyuma niwe baza kumushaka baramubaza igihe cyo kuburana kiragera. Icyo gihe tuburana bwa mbere twari tugeze nko ku 28 rwose bamurega aho yaceza ari ukoma aho yaceza hehe hose baramureze ariko turaburana cya kiramuhama arafungwa burundu. Yarafunzwe baje kubanza kumufungira hano Kimironko bafungiye impanga. Umusaza arakuze wamuhaye imbabazi ku giti cyawe mu mutima ye mu mutima wanjye nta n'umuntu ntazihaye kubera ko nasanze kuvunwa n'umutwaro wo kwikorera abantu ni icyaha ubundi kubabarira icya mbere ni wowe wibabarira kandi wowe wibabariye uraruhuka kandi uruhutse utanga amahoro gakona namubabariye mu mutima wanjye abantere abana mu musarane narababariye nabo nasuye muri gereza bagifungiye hano Kimironko ubu namageragera nuko ntabona uko ngera sinabasura imiryango yabo turabana rwose. Kandi noneho urabona ko hari igihe utababarira ugafata no muri rusengero ngo bakutu jambo muhutu ni umuhutu kuko yabyiswe n'amateka ndi umututsi kuko nabyiswe n'amateka ariko uyu munsi turi umwe kandi tubana neza pe. Ahantuye umbajije iby'umurinzi w'igihango niho nshaka kugera. Sinturanye n'abatutsi sinturanye n'abacitse ku icumu gusa sinturanye n'abanyarwanda ntabwo ari jye wigize umurinzi w'igihango ntabwo nabyiyamamarije nta n'ubwo nzi aho byaturutse uretse ko ngo byavugiwe mu muganda barabaza ati abantu mubona rwose b'intangarugero bitwara neza bafasha abantu nabimenye bigeze ku karere
bampamagara bambwira ngo felicitation ntazi kizamini nakoze icyo ari cyo. Nashaka kuza kureba uwo muntu atuye hehe abahehe kinyine nigiriye ku n'uri nanyi nangiye ku karere nari mfite ikibazo nifitiye nari ngeze hari haruguru ya gare ngiye kujya kuri ambasade y'Abanyamerika. Ndabwira rero namushaka kumenya aho ntuye no kumenya n'ubundi ngeze hano hafi ubwo ninza turabonana. Nageze ku karere nsanga abantu bahagaze nk'abahagarariye simbizi babwira felicitation yere rwose byanteye igihumura ndahungabana cyane narahungabanye cyane ndanarira amarira menshi cyane batse se usangurira abajya ngo twize gute ndahambwa ati felicitation wabaye umurinzi w'igihango ku rwego rwa wari w'akarere ariko uri ku rwego rw'igihugu. Ntabwo numvaga iryo jambo ryari ryo nk'umuntu mukuru nari nzi ko umurinzi ari umuko igiti cy'umuko murakizi igihango nari nzi ko bya bindi abantu bakera banywanaga umwe agashwara urindi amaraso bakayakirasaga niyo nkabihuza umurinzi w'igihango se umuntu ki. Nuko byagenze ariko mu by'ukuri ibyo nagiye nkorera abantu nibo babyivugiraga nibo babivuze ari byo gufasha abo ngabo twahuriye muri iryo tsinda ari ugufasha abo bana b'imfubyi ari ugufasha abantu bose bafite ibibazo bakansanga uru rugo rwanjye urabona ko ruriho portail ariko buriya ntirukingwa kuko rutagomba kurangara ariko nta muntu utinjira muri uru rugo n'amayibo bazinjiramo n'abasabirizi bose binjiramo buri wese afite agaciro imbere yanjye n'umuntu. Ubwo rero kungira umurinzi w'igihango sinjye wabisabye sinjye wabyigize ni abaturage bahangaha uyu mudugudu witwa Itetero abaturanyi banjye bose abaduturanye ahangaha n'ubu ngubu ugiye ukabaza umuturanyi umwe yakubwira tubane neza ubu nk'ubu bashavuye kuko bataje kumerekeza kwibuka bose turajyana banantangayo turabana nta ashwi hano nta muhutu nta mututsi turi kumwe twese turabana. Akabazo ka nyuma nshaka kukubaza gasoza iki kiganiro nk'umurinzi w'igihango nubwo ibikomere bitarakira ku mutima biragoye ko byanakira kuko ni urugendo rurerure amplis uyu munsi ni itariki umuryango wawe wawubuze wose kwibuka ntago birimo birabera ku nzibutso nyine nkuko byari bisanzwe nicyo nshaka ko tujyaho ni nk'ubuhe butumwa waha abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi batarimo barabasha kujya ku rwibutso kubonana n'abavandimwe babo kugira ngo bumve nyine bari kumwe nabo kubera iki cyorezo nyine ntago abantu barimo barava mu ngo ariko hari abantu wenda batarabyumva kubera urukundo ubufitiye wawe wumva ushaka kumugeraho ukumva wahajya ni iki wababwira mama Josephine cyo nababwira nanjye nkibwira kuko simbabwira ntiniretse iki kibazo cya coronavirus cyaraduhemukiye cyane kidushyira mu kato ariko njye mbwira abagenzi banjye ndanababwira rwose mbahumuriza kandi mbagira ngo bakomere kwibuka si ukugenda kwibuka no gutekereza no gushyira ku mutima abantu bacu buri wese abantu be abafite ku mutima abibuke mu mazina abibuke mu mashusho nashaka afate n'agapapuro yandikeho abavuge ababwire ikindi gikomeye twajyaga dukora twajyanaga indabo tukazitura ku nzibutso buriya hari ikintu nkunda cyane kuri Bikira Mariya buriya Rosari yavuye ku marozi kera kiri ku isi atarajyanwa mu ijuru wajyaga bamushyira amabuke y'amarozi hanyuma bayavunjamo ndakuramutsa Mariya bagafunga ndakuramutsa Mariya 50 ikababuke buri muntu wese singize ngo abantu bose n'abagatolika bemera Bikira Mariya ariko buri muntu wese yumve ku isengesho ari korone y'iroze idashobora no kubora idashobora no kumungwa no kupfa izahora irabagirana tuba turi isengesho buri wese mu izina rye tubibuke twibuke ibyiza bakoraga tubibuke mu rukundo twakundanaga twese twumve yuko hamwe n'iki gihe turimo kigisibo turi kwa gatandatu mutagatifu tuzirikane ko Yezu wapfuye akazuka yazukiye kuzura abagiye bamufitiye urukundo n'ukwemera kandi abacu baremeraga. Murakoze cyane mama Josephine kuba mugize imbaraga zo kubasha kubivuga mukabisangiza abanyarwanda hari benshi bikomeza hari benshi nabo bibashyiramo uwo mutima wo kuba bavuga ibyo bimenyetso bikomeza bijye hanze n'aba bandi bahakana Jenoside
babura aho babihungira nkuko bari yabafunzwe mwagiye muhura bakabura aho bakwirwa bakaza kugera igihe bemera ko kuvuga aho bajugunya bawe nubwo kugeza ubu ngo hari abakinangiye umutima bataravuga aho ba aho bashyize imibiri yabo bishe ndagushimiye cyane kuba twakiriye hano mu rugo hanyuma nshimire na buri munyarwanda warebye iki kiganiro kandi ugikuyemo amasomo ikintu gikomeye wavuze ubumwe ubwiyunge twumve yuko turi umuntu umwe ku isi ntituzaburisi ngo tuburi ijuru nakantu wavuze kandi keza ndagushimiye cyane kandi ukomeze ukomere na buri munyarwanda ibi genocide yakorewe abatutsi yagizeho ingaruka by'umwihariko akomere kandi atwaze adadire imbere ni heza wakoze cyane wenda sinzi naho hari akantu bakongeraho gato ubuze kuhakana genocide njye numva ari no kubasabira kuko ntushobora guhakana ikintu uzi ngo ucye kutakugiraho ingaruka nubwo abihakana inyuma mu magambo ariko mu mutima warabizi kandi ni urubanza muri we buriya rero umushinjacyaha wa mbere utagiye muri parike ngo unye muri kuri supreme umushinjacyaha wa mbere ni umutima wawe byiza ni ukwibohora ukabohoka ukumva ko ibyo uhakana byabaye ahubwo ukaba wakwicuza ugasaba imbabazi ugataha mu Rwanda nta rwose iki gihugu kirababarira Murakoze cyane.